Alright, ladies and gentlemen, ni Wordless TV. Of course, ina indi televiziyo igomba kuguha makuru meza usibye Wordless TV. Ni mpamvu twatugusaba kugira ngo ubaye natwe isaha ku yindi kandi umunota ku wundi. Of course, reka maze nsuhurize abankwanyi bagiye batandukanye, abantu mudukurikiye bibereye mu majyepfo y'u Rwanda, iburengerazuba, iburasirazuba ndetse n'amajyaruguru, nibagiwe namwe mu mujyi wa Kigali. Reka nsuhurize abantu bagiye batandukanye hirya na hino rero mu karere k'ibiyaga bigari, abari muri Afrika ndetse n'abari mu bihugu by'Uburayi, Asia ndetse na Amerika. Nizere komeza fresh. Iyi ni Wordless TV, ikiganiro bakita Fresh and Fire, every single Monday to Saturday. Na munsi ni umuti wadusiba rero kuguha amakuru yizewe. Niyo mpamvu nkubwira ko n'iyi televiziyo ishobora kuba yaguha amakuru meza kandi yizewe, usibye Wordless TV, usibye Wordless News. Of course, every single Monday to Saturday. Nitwa Emmanuel Macdami, komeza ujua natwe umunsi kuwundi. Kanda subscribe, like ndetse na share. Numara gukora ibyo, wibuke no gukora comment kugira ngo ubashe kuba waduha ibitekerezo byawe bigiye bitandukanye n'ibyo wifuza ko twagukorera. Ushobora kutwandikira kuri email, ushobora kubona aho hasi aho, maze tukomeza kugira tubana umunota ku wundi. Right now, ngiye kuguha amakuru aturuka muri sinema, dore ko abantu benshi abanyarwanda muri rusange bamaze gukunda ikintu bita sinema, kuko sinema yamaze gufata imitima ya benshi hano mu Rwanda. Umwe mu bakinnyi ba sinema bamenyekanye muri filimi y'uruhererekane bita Bamenya Siri, akaba ari umunyarwandakazi bita Soleil, yamaze gutangaza ko atakibarizwa muri iyo filimi ya Bamenya. Ni mu gihe hashize igihe kinini atongera kugenda akina ama episode agiye atandukanye mu ruhererekane rwa filimi nyarwanda bita Bamenya Siri. Aha rero niho hakomeje kugenda havugwa amakuru ko uyu mukobwa ashobora kuba atakibarizwa muri iyo seri, ndetse ko ashobora kuba atazongera no kwibarizwa mu kundi. Icyo tuje kubabwira rero ni uko uyu mukobwa yaje kuvugwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye kubera umubyeyi we wakomeje kugaragara hirya na hino mu bitangazamakuru bitandukanye, afite agahinda ngo yatewe n'umuryango we ugizwe n'abana be ndetse n'umugore we. Uyu musaza uri mu zabukuru rero yakomeje gushinja umuryango we kumutererana ndetse no kumwanga ngo bamuziza ubumuga afite, kandi atigeze yikururira ahubwo ko bwaje kubwo kugira ibyago nk'undi wese uko bishobora kuba byamuzaho. Mu minsi ishize nibwo uyu musaza aje kugaragara mu bitangazamakuru avuga ko umuryango we wamwanze, ndetse ko n'abana be bamwanze, umugore we akamwanga, abahungu be bakamwanga, ndetse n'umuryango we muri rusange ukagenda umwanga ngo bitewe n'ubumuga yifitiye. Ni nyuma y'uko abaturage cyangwa se abanyarwanda muri rusange baje kumurwanaho ubwo uyu musaza yashinzwaga na koperative amafaranga agize mu 1,336,000, ndetse ko byabimuviriyemo no kugira ngo afungwe. Ubwo ikinyamakuru Big Town cyamusanga ku rukiko rero, umusaza yaragiye kuburana aho yashinzwaga amafaranga 1,330,000, ubundi amafaranga mu by'ukuri ngo yayafashe ubwo yari muri koperative y'abantu abafite ubumuga bwo kutabona, dore ko uyu musaza ari nabwo ubumuga afite bwo kutabona, ariko mu by'ukuri amafaranga aza kuyafata nk'uwari uhagarariye koperative, kuko ngo niwe wari umuyobozi w'ino koperative. Amafaranga rero bayafashe nta kindi bakoraga akazi cyangwa se ubucuruzi bwo gucuruza amakara, ariko ngo nyuma baza guhomba kubera ibibazo bigiye bitandukanye birimo n'ubwo bumuga of course bafite. Kuko yari umuyobozi rero w'iyo koperative, abayobozi cyangwa se iyo koperative yaje kujya kumurega mu rwego rw'ubushinjacyaha bitaribu, dore ko yari agiye gufungwa, ariko abagira neza b'abanyarwanda baza kumurwanaho bamwishyura amafaranga yose. Nyuma y'uko rero bamaze kumwishyura amafaranga yose, ntabwo umuryango waje guhema ukomeza kumwereka urwango, dore ko umugore we bwite batandukanye mu mwaka wa 2013, urumva bamaze imyaka igera kuri 7 yose batabana, niwe waje kujya kumureka nanone muri ribu amushinze icyango cyo kuba yarabasebeje ko batamwitaho. Kandi umusaza mu kiganiro yagiranye na Big Town TV n'umunyamakuru bita Bagti yavuze ko mu by'ukuri ibingibi yavuze byose ari ukuri, ahubwo ko batifuza ko bashobora kuba bajya mu itangazamakuru ngo basebe, kuko mu by'ukuri ko badakora ibyo kwereka urukundo uyu
musaza kandi ariwe mubyeyi wabo yaba arabana yaba ari umugore na numwe umwitaho yaba ari umuryango wundi mugari na numwe umwitaho usibye abagira neza abanyarwanda ngo batajye amahwema kumwereka urukundo uyu musaza n'agahinda kenshi rero yaje kugira agahinda imbere y'itangazamakuru yibaza impamvu ki umuryango we ushobora kuba umwangiro w'umuga afite kandi atari wowe wabwikuriye mu by'ukuri rero iyi story ni kuri babashe cyane aho umuntu ashobora kuba yakwangira umuga wifitiye nyamara atari wowe wabwikuriye rero uyu mukobwa Sore mwamenye muri filimi yabamenya cyangwa se umwite wa Cedrefin nawe yaje kubazwa cyane nuko umubyeyi we yamuvuze itangazamakuru dore ko uyu mukobwa nawe yagaragaweho kuba nta kintu yigeze afasha uyu mubyeyi we wamubyaye ibaze rero kuba uri umuntu ukomeye ariko ukaba nta rukundo ufitiye umubyeyi wakubyaye si ibyo gusa kandi uyu musaza afite n'abahungu bakomeye cyane dore ko bamwe namwe baba no mu bihugu by'i Burayi ibihugu byo hanze bikize ariko bose bakabona n'umwe umureba ijisho ry'icyoroshye mu by'ukuri rero ni inkuru ibabaje cyane uyu musaza rero mu by'ukuri akaba ari kutakamba dore ko yagerageje no gushaka umunyamategeko ushobora kumuburanira gusa mwino minsi akaba ari kugenda yitaba urukiko kubw'ibyaha ashinzwe n'umuryango we by'uko yabavuze nabi iyi ni World Rains TV ikiganiro Fresh and Fire na hano ukunda ugomba kuba wakura makuru yizewe usibye kuri World Rains TV kura subscribe urutiye duwana umunsi ku munsi rero inkuru yacu reka tuzayikomeze dukomeza tubabwira uko ibintu bizagenda byifata niba uyu musaza koko ashobora kuzafungwa cyangwa se azatsinda maze agahabwa uburenganzira bwe busesuye akigira kubaho ubuzima bwe right now reka mbabwire ko gomba kuzatubana umunsi ku munsi every single Monday to Saturday iki ni ikiganiro bita Fresh and Fire televisioni World Rains TV kura subscribe buri kintu tubana umunsi ku munsi ciao ciao mara kumeze kubenda cyane this is Fresh and Fire.